impamvu ebyiri kugira ngo babwire iya mbere kuko dufite abashyitsi abashyitsi budasanzwe mubona bita darayani basuye umwepiskopi diyosezi ya Ruhengeri musenyeri bise harimo muzi indi mpamvu nayo ikomeye nuko muri diyosezi yacu uyu mwaka turangije n'akababaro kenshi twakurikije umupadiri padiri Emmanueli Ntimparane wari padiri mukuru wa katedrali ya Byumba ku itariki 28 nibwo yitabye Imana papa rero twamushyinguye ejo muri iki gitambo cya misarigira mu gihugu niyo mpamvu nazanye imbere hano ngo tumusenge padiri Emmanuel Ntimparane yavutse kuwa 23 z'ukwa karindwi w'igihumbi 1958 avukira mu Rwesero mu karere ka Gicumbi muri paruwasi ya Rwabigo amashuri abanza yayigiye igice cya mbere muri Saint Famille Kigali niho se yakoraga andi ayigira mu Rwesero niho atuye na n'ubu amashuri yisumbuye yayigiye mu iseminari ryo ku Rwesero kuva mu 1970 kugera mu 1978 iseminari nkuru yigiye mu iseminari nkuru ya Kibanda kuva muri 1978 akirangiza iseminari nto kugera mu 1980 aza guhagarika akanya gato ajya mu mirimo ya leta yakoze kuri gasutamo yakira imisoro ariko aza kongera gusaba gusubira mu seminari muri 1985 hanyuma musenyeri Yosefu Ruzindana amwohereza mu seminari nkuru ya Muresa muri Kongo yahawe upadiri ku itariki ya 15 z'ukwa 8 muri 1991 aboherezwa mu iseminari yo ku Rwesero aha mbere rero yatumwe na padiri mushya uvuye mu ruganda muri paruwasi ya Burehe niho yatangiye ubutumwa kuva muri 1991 1991 kugera mu 1993 hari mu bihe bikomeye hari mu ntambara abicyo gihe ubwo mwamwibuka ariko ndabona benshi ari urubyiruko ntabwo mwamwibuka hanyuma rero yasubiye muri 1993 abantu baba
bahuraga no mu paruwasi bahunga cyane cyane diyosezi yacu abantu bari mu buhungiro hirya no hino niho rero yavuye hano ajya ku Rwesero mu iseminari kuva muri 93 kugera kuri 94 bamwohereje ibyumba ni igihe nyine bari bamaze gushyiraho amasezerano ya Arusha naya Kinihira amahoro babonaga ko yatangiye kuba ibyumba rero bongeye gusubirayo paruwasi yongera gufungurwa ndetse na hari burehe barafunguye nawe rero yagiye kuba padiri wungirije muri paruwasi ya Byumba niho rero kurangiza intambara na jenoside byamusanze intambara yamutse jenoside bayihagaritse yagarutse Byumba abapadiri mukuru batonomu jenerali abadiregiteri b'ishuri ababyeyi abapadiri benshi bari baragiye n'imirongo 97 yagiye kwiga muri kaminuza gatolika ya Paris nanjye wamwohereje mu 2002 kugera kuri mu 2002 yaragarutse umushinga Caritas ya Byumba 2002 kugera mu 2005 2002 kugera mu 2005 yongera gusubirayo gusubukura amasomo aba yari yagejeje mu Bufaransa hanyuma agarutse n'ubundi mu 2005 aba umuyobozi wa Caritas diyoseze ya Byumba kuva rero muri 2015 kugeraho ntabarugiye niyo bari padiri mukuru wa paruwasi